Amen. Icyo usabye Imana ujye ugitegereza kandi buri Imana izi impamvu ibikora ityo. Amen. Ubwo abandi nabo mu minsi iri imbere bazagende babahamo umwanya mutange ishimwe y'ibyo Imana yabakoreye muri iyi minsi. Bari harimo ibyifuzo byinshi, ndabizi ibyo Imana yagiye isubiza. Hariho n'igihe usengera icyifuzo ukumva Imana nayo nawe uri Imana wahita ugisubiza, ariko Imana yisubiza nk'Imana. Turakomeje mu nyigisho zacu zo kwera imbuto kandi imbuto nyinshi zigumaho. Muri iki cyumweru murabyibuka turimo kwiga kwera imbuto nyinshi kandi ahantu hatandukanye cyangwa ahantu hose, kuko ni ikintu gikomeye cyane tutigeze wenda dutekerezaho cyane, yuko duhamagarirwa kwera imbuto mu bihe byose n'ahantu hose uko byamera kose. Amen. Ni ukuvuga ngo nta circonstance n'imwe, nta kintu na kimwe kibaho gisobanura yuko wera imbuto za kamere. Niyo byaba bibi biti, twagiye tubibona abantu beza imbuto mu bihe bibi. Impamvu Imana yagiye yandikisha amateka y'abariya abantu kwari ukugira ngo itwerekeye yuko nta rwitwazo uzabona mu ijuru. Wo kuvuga ngo impamvu nteraga imbuto Mana urabizi, nuko nari umukene. Impamvu nteraga imbuto nuko narwaye indwara ikomeye. Impamvu nteraga imbuto ni ukubera ko nari mfite ibibazo. Impamvu nteraga imbuto nuko nari mfite cash. Kuko nabyerega bijya bibi impamvu. Munabwira ko umuntu yaba afite cash agakizwa ati. Ahubwo njye nkunze kubwira abantu ubundi umuntu afite cash nibwo yagombye gukizwa. Kuko nta kibazo kindi ufite. Ufite cash wagombye gushima Imana. Ukajya uvimvira mu bukire bwawe ukagaramuka uvuga ngo Mana kabisa, ninde utagushima waramukoreye nk'ibi. Ariko uzarebe umutego wa Satani, abantu benshi y'Imana imaze kubaha umugisha bayiha vacance. Ndabwira ngumva rero Mana warakoze kubana nanjye nkifite ibibazo, none cash zarabonetse, fata ikiruhuko nawe ujye gusubiza ibibazo by'abandi igihe ndimo kwinjoyinga buno bukire wampaye. Ariko ibyo ni ukwishuka, kuko buriya gashyiga irashyirika gushyigura. Murabizi nyamara kubabwira nuza kera ariye iyo mama yabaga ashaka kumpana namurushaga kwiruka nkamusiga akambwira ati ngaho genda, ati gashyiga irashyirira kuza kugushyigura. Bikaza kugeza nimugoroba, wewe ntanza riryana nk'iyo nimugoroba, cyane cyane iyo wihishe mu miyenzi hafi mu rugo, kumva amasaha natangiye kuvuga kabuti sasa gashyiga irambona, kumva umugejuro rero nagatanye. Ariko uwo mwana wanjye dore abandi bagiye kurya, uwo mwana wanjye none ibikoko byabo byamuriye. Mama ndi hano. Bati gashyiga yagushyiguye ngo ino tu urarya ibiryo, ariko nawe umaze kurya n'inkoni. Uriya rero natwe hari ikintu Imana yisigarije kizajya kidushyigura, kuko buri kintu Imana yabwiye Adamu cyari gikomeye. Aramubwiye ngo Adamu genda, sinkubwiye ko utazakomera, sinkubwiye ko utazakira, sinkubwiye ko utazamenya ubwenge, sinkubwiye ko utazagira pozisiyo zikomeye, ariko gupfa ko uzapfa. Kandi yongeramo ngo buri muntu wese yahawe gupfa rimwe, kandi nyuma y'urupfu hakaza urubanza. Nta mutegetsi uzitwaza ngo nuko nari umutegetsi ngo nicyo cyatumye ntakizwa, azasanga Dawidi arimo kuririmbira Imana. Hakuriya Damuri yavugaga Imana imubwire ngo sasa urambwire ko kubura umutegetsi nicyo cyakubujije kunyubaha, reba abandi bategetsi batoye umurongo hano bahimbazaga izina ryanjye. Nugende ngo ariko Mana urabizi nari mfite kashi nyinshi nagombaga gucungwa, kubwira ati hindurukiza amaso urebe ba Aburahamu ngo yari afite ifeza nyinshi n'izahabu nyinshi kandi yicaye hano. Ariko nurangiza ukavuga ngo ariko nkurumva ngo jyewe nararwaye mererwa nabi, akubwira ati hindukira urebe Yobu yararwaye ageze aho yishimishaga akajyo kubera ko umubiri wose wari warabaye igisebe. Nta muntu n'umwe uzabona icyo yitwaza mu ijuru, kuko hariyo benshi banyuze mu byo yanyuzemo kandi barakomeza bera imbuto nyinshi. Haleluya. Uyu munsi rero tugiye kwiga ibintu ubundi byumvikana kwera imbuto muri bene Data, kuko ejo twarebaga kwera imbuto
hagati y'abakoresha n'abakozi. Uyu munsi turareba ijambo rivuga ngo kwera imbuto hagati muri bene data, kwera imbuto hagati y'abizera. Ubundi wumva nta kundi byagenda ukabungu se, ubundi umuntu ari hagati y'abandi wa Kristo yananirwa kwera imbuto? Niho twagombye kwera imbuto. Ariko ni ikintu gikomeye cyane. Reka tubanze dusome amagambo bampaye kwigishaho uyu munsi, ni maremare ariko naciyeho igice gitoya. Twibanze mu Befeso, uyu munsi turasoma Befeso ibice bitanu. Ejo nari nakoresheje igice kimwe cyaho ariko turakigarukaho. Reka duhere mu gice cya kane kuva ku murongo wa 32. Aravuga ngo mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yababariye muri Kristo. Aba ni abakristo babwirwaga mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yababariye muri Kristo. Nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira kubituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwo uhumura neza. Haleluya. Turareba iyo witegereje neza usanga kenshi ba Pawulo iyo bandikaga batubwira ibyo tugomba gukora, babivuga mu magambo make kuko byo birasobanutse. Mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mwigane Imana nk'abana bakundwa, mugendere mu rukundo. Amagambo yoroshye kuko imbuto z'umwuka zo zirasobanuka. Nimwitegereza muri Bibiliya hari inshuro zirenze 60 mu Isezerano Rishya aho Imana ivuga ibyo tugomba kugirirana. Musengerane, musabirane, mubabarirane, mwikorerane imitwaro, mugirirane neza, mugirirane imbabazi, ibyo tugomba kugirirana. Kubera ko mu bana b'Imana biteganywa yuko ibyo nkugiriye ari nabyo ngirira. Haleluya. Ariko iyo byigiye hepfo usanga kenshi Imana itwibutsa yuko kugira ngo ibyo ngibyo bishoboke, kugira ngo dushobore kwera imbuto z'umwuka, nuko tubanza kwiyambura imbuto za kamere. Noneho ikizagutangaza nuko kenshi ntabwo Imana ikunze kwibanda cyane kuri ibyo ngibyo twagombye gusohoza, ahubwo ikunze kwibanda kubitubuza kubisohoza. Niyo mpamvu no muri iki gice Pawulo urebe mu 20 gusa aravuze ngo nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa, mugire mute, mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yababariye muri Kristo Yesu. Haleluya. Kuko buriya ubundi byacu biroroshye. Impamvu abakristo benshi badakura ngo bagere aho bagomba kugera nuko bigereranya n'abandi. Ariko jyewe sinkinywa inzoga. Ninde se wakubwiye ko abana b'Imana bapimira ku kunywa inzoga? Ariko jyewe sinkinywa itabi. Ninde se wakubwiye ko abana b'Imana bapimira ku kunywa itabi cyangwa kutarimo? Ariko jyewe oya, Imana iravuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa. Muzitegereze neza muzabona ahantu henshi. Iyo Yesu yabwiraga abakristo kwera imbuto z'umwuka, akababwira ngo abanzi banyu mujye mubakunda, mubasabira umugisha mwe kubavuma. Yongeraho ngo kugira ngo muse na so mu ijuru kuko agushiriza imvura ababi n'abeza. Urumva, ni ukuvuga ngo iyo turimo kwimenyereza kugendera mu mbuto z'umwuka tuba turimo kuba transformed, tuba turimo guhindurwa tugasa n'Imana. Kandi kugira ngo Imana itazadushuka tukajya tuvuga ngo ariko se Imana twasa dute nawe ko tutazi ukusa, yohereje umwana wayo aza yambaye umubiri, aza asonza nk'uko dusonza, aza akenera kwemerwa nk'uko dushaka kwemerwa, aza akenera kurya nk'uko turya, aza agira inyota nk'uko tuyigira, ananirwa nk'uko tunanirwa, ava amaraso nk'uko tuyava, atwereka uko Imana isa iyo yambaye umubiri. Haleluya. Ugasa na Yesu. Kuko buriya imbuto z'umwuka ni karakta ya Yesu. Ushaka kumenya uko umuntu wuzuye umwuka amera, umaramaza gusa na Yesu. Haleluya. Kuko buriya Yesu yaje kutwereka uko Imana isa iyo yihinduye umuntu.
arangije aravuga ngo muse nkanje. Niyo mpamvu muri Yohana 13 yabwiye abigishwa be arabwira ngo ndabaha itegeko rishya, mukundane nkuko nanjye nabakunze. Arangije afata igitambaro aboza ibirenge arabwira ngo mujye mugira mutya, mugirirane mutya. Kubera iki? Kubera ko yashakaga gutwereka urugero rw'umuntu nyamuntu. Kuko kenshi twebwe hari isura tuba twarihaye ngavuga ngo ariko jyewe sindi mubi. Ubundi se wakubwiye ko umwana w'Imana agomba gupimirwa ku bubi bwe n'indi, apimirwa ku kigeragezeho asa na Yesu. Haleluya. Kandi rwose twabirebyeho kenshi muri iyi minsi 40 kiriya kintu cyo gusa na Yesu, ugatekereza iyaba ari Yesu urahuri, abantu bakagutera umujinya, abantu bakaku hanyuma ukavuga ngo ya uko byagenda kose jyewe ndamaranira gusa na Yesu. Amen. Ugasa na Yesu. Na hano niyo mpamvu Pawulo abigaruka aravuga ngo nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa, mugende mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze, akatwitangira kugira ngo abituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwe uhumura neza, tugasa na Yesu. Haleluya. Ariko kugira ngo duse na Yesu hari ibintu tugomba kubanza tukivanamo, kubera ko twebwe ikitubuza gusa na Yesu nuko dufitemo imbuto za kamere. Noneho Pawulo akigira hepfo akarondora ibintu dukwiriye kureka kugira ngo dushobore kugenda nk'abana b'Imana, ibintu bitagomba kugaragara hagati y'abana b'Imana. Ariko mujye mwitonda kuko ibi ngibi biragaragara cyane. Icya mbere aravuga ngo mu murongo wa 3 muri icyo gice cya 5 aho twasomaga, ariko gusambana n'ibyonona byose no kurarikira ntibikavugwe rwose muri mwe nk'uko bikwiriye abera, cyangwa biteye isoni, cyangwa amagambo y'ubupfu, cyangwa amashyengo mabi, kuko ibyo bidakwiriye, ahubwo mushime Imana. Kuko ibi mubizi neza yuko ari nta musambanyi cyangwa ukora ibyonona cyangwa urarikira ari usenga ibigirwamana ufite ibyo azaragwa mu bwami bwa Kristo n'Imana. Urumva aragaruka inyuma aratubwira ngo ariko niba mushaka kugenda nk'abana b'Imana hari ibintu bitagombye no kuvugwa mu bwoko bw'Imana, ibyo gusambana, ibyonona byose harimo inzoga, harimo ibiyobyabwenge by'uburyo bwose, ibyonona byose no kurarikira ntibikavugwe hagati muri mwe, ndetse n'amagambo mabi. Ikintu agaruka ngo amashyengo mabi, bari abantu bagira amashyengo amwe n'amwe atari appropriate mu bana b'Imana. Amashyengo mabi nayo mukayagenzura kugira ngo ye kugaragara hagati, ngo kuko mubizi neza yuko nta musambanyi cyangwa ukora ibyono. Nago urumva amashyengo mabi hariya Pawulo yanze kubivuga mu buryo bwa butomoye, abyita amashyengo mabi. Nshatse nabihindura nkabwira ngo amashyengo yose aganisha ku busambanyi n'ibindi bisa nabyo, bene ayo ngayo ntakavugwe mu bana b'Imana. Hari ibintu bimwe na bimwe, hari ahantu twigeze kujya twari muri retreat ariko ivanze, harimo abantu babarokore nkatwe, harimo n'umupadiri, harimo n'abandi. Buriya rero abagabo b'abapagani iyo bicaye ahantu akenshi ibiganiro byabo bitemba bigana ku busambanyi kenshi. Uzabyumva kenshi rwose n'amashyengo ugasanga niho aganisha. Uretse ko nabonye n'abarokore rimwe na rimwe nabo barabikora. Marerezo hari ubwo babikora iyo bari bonyine. Noneho ndabwira ntariko ibiganiro nk'ibi ntabwo bidukwiriye.
ko twara abantu babagabo kandi biyoshye tabwo ntibiganiro nk'ibi ntabwo bikwiriye abantu nkatwe ayayayayayayaya baramagurukira ngo ariko ngowe ngo wigira intungane ngo wumva ngo kandi uyu nguyu harimo umupadiri umwe twari humwe nawe ariko ni mu mwihorero uyu nguyu munsi yaguye muri iki cyanza muha penitensi ya kandi nzababwira nabwo ni padiri nzari ndo mfuta mpaye penitensi y'ubusambanyi ibiganiro nk'ibi ntabwo bikwiriye abantu nkatwe abantu bose barahaguruka n'abadamu twari kumwe barahaguruka bati wewe wigira intungane ndavuga ntoya yewe ntabwo ari kwigira intungane hari ibiganiro bitadukwiriye rwose hari ahantu wicara ibiganiro byaho ukumva bitagukwiriye noneho bigezaho ariko bamwe bagarura ubwenge ibuka rwose umudamu umwe yarabwira atari ku byo pastor ababwira nibyo ibiganiro nk'ibi ntibikwiriye abantu nkamwe nubwo murimo kumutwama ariko ibiganiro nk'ibi ntibitwiriye abantu b'ikigero cyacu hari ibintu rimwe na rimwe abantu cyane cyane nkatwe nk'abantu b'imana hari ibiganiro bidakwiriye abana b'imana aravuga ngo ibiganiro birimo amagambo y'amashyengo mabi cyane cyane aho ngaho aganisha ku bintu by'ubusambanyi n'ibindi ntibidukwiriye twebwe Amen. Ngo kuko mubizi neza yuko nta musambanye cyangwa ukora ibyonona cyangwa urarikira ari usenga ibigirwamana ufite izo byazaragwa mu bwami bw'Imana. Ntihakagira umuntu. None iyo ni kategori imwe. Ibyo ni bya ariko noneho mu bana b'Imana harimo nabandi badukamo muri no minsi ni nabenshi cyane. Noneho Pawulo yongeraho ngo aravuga ngo ntihakagira umuntu bohesha amagambo y'ubusa. Kuko aribyo bizanira umujinya w'Imana abatayumvira nuko ntimukifatanye nabo kuko kera mwari umwijima none mukaba muri umucyo mu mwami wacu nuko mugende nk'abana b'umucyo kuko imbuto z'umucyo ari ingeso nziza zose no gukiranuka n'ukuri mushakashake uko mwamenye iby'umwami ashima ntimukifatanye n'imirimo yabo umwijima itagira umumaro ahubwo muyihane kuko ibikorwa nabyo nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga so hari ibintu Paul avuga ngo no ibingibi byo niba tugiye kwera imbuto hari ibyo tugomba gusezeraho burundu ntimukifatanye n'imirimo yabo mu mwijima kuko twe turi abana b'umucyo haleluya kuko imirimo y'umwijima ikizakubwira imirimo y'umwijima uyirimo iyo umwegereye yagerageza kuyihisha hari ibintu nkunda kubabwira hano cyane cyane abantu b'urubyiruko imwe mu mirimo y'umwijima bimwe mu byonona ni pornography mureba ku mateleviziyo ni pornography mureba ku matelefone ni pornography mureba ku computer ukabona abantu hari n'abagabo bafite n'abagore umugabo yize kumbwira ibintu ntabwo muvuyemo kuko ntimuzamenya naho ariho we n'umugore ariko urabona uyu mugore wanjye n'umuturage kazi hari akantu twarebye muri porno none yanze ko tugakora ndavuga ni iyo uri umwanda urwara inzoka abantu benshi ntabwo uzigera wiga gukora imibonano mpuzabitsina wagiye kureba porno ibyo ngibyo ni ibyo none hari ibintu abantu ariko hano Paulo aravuga ngo ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga ibyo bareba bihishe biteye isoni no kubivuga uretse no kubikora no kubireba ariko niho isi yacu igeze ariko niba tugiye kuzera imbuto z'abana b'Imana mujye mwitondera ibyo murya simvuga ibyo turya bijya mu gifu mujye mwitondera ibyo mureba mujye mwitondera ibyo mumaraho amasaha nuko urubyiruko rudashobora kunyemerera ngo rwihane ubundi babwiye nti umuntu uzi yuko yarebye pornography amanike ikiganza tumusengere ntabwo mwamanika ndabizi ariko ababirebye mwihane mu mutima ababibamo ariko niba mushaka kwiga kubaka ingo nzima kuko bamwe bakubwira ngo urumva ngo niho twigira rwose muzaze mubitubwire
mu masomo tubigisha yo mugiye gusezerana iryo ngiryo tuzarirambure tubaha amasaha nk'atanu yabyo niba urumenye ibintu bizima uhe kujya mu bintu byonona wowe uzajya kwiga wigire mu byonona wibire ngo uzaba muzima ntabwo bikunda nuko rero Pawulo agakomeza akavuga ngo niba dushaka kuba abana b'Imana umurongo wa 15 w'icyo gice aravuga ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi sibyo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ni mibi bivuga ngo buri munota wose ubonye ukoresha ibizima kuko iminsi turimo ni iminsi mibi ntimukaba bapfu ahubwo mumenye ibyo umwami wacu ashaka kandi ntimugasinde inzoga kuko zirimo bukubaganya ahubwo mwuzure umwuka haleluya urabona abana b'Imana iyo bicaye Paul avuga ngo nimwicara nk'abana b'Imana ntimugasinde inzoga kuko ziba mu bukubaganya ahubwo mwuzure umwuka mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu mujye mushima Imana data wa twese kubwo ibintu byose mubishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi mugandukirane kubwo kubaha Kristo haleluya hari ibihe rero buriya abana b'Imana bagiraga bitakibaho kera tugikizwa wasangaga abana b'Imana bafite ishyaka ryo kwicara bagahana ubuhamya bakabwirana ibyabafashije bakabwirana ibyabunguye ariko muri ino minsi iyo abantu duhuye tuba turi mu duseri urimo kumubwira agafilime warebye bibiliya yo ntawe ukiyisoma ibyo kubwirana zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka twabisimbuje filime twabisimbuje amaseri twabisimbuje amakinamico twabisimbuje n'ibindi nk'ibyo ariko Paul aravuga ngo ntimugasinde inzoga ziba mu bukubaganya ahubwo mwuzure umwuka kandi nimwicara mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu mujye mushima Imana muhana ubuhamya haleluya arahantu twari turi kare turimo kuganira n'abantu tuvuga ariko muzi yuko haba mu rusengero haba mu ngo ikintu cyo guhana ubuhamya no kubwirana aho tugeze mu mwuka bitakibaho mwarabibonye niyo abantu b'Imana bari kumwe ntawe wumva rwose wenda ngo mbwire Pastor Zedi ariko Pastor Zedi muri ni minsi niki kirimo kukubaka niki kirimo kukuzamura niki kirimo kugukomeza ahubwo tuba twicaye wumvise se byabaye ubu rero ikintu kigezweho nyine ni ukuvuga ibigezweho ni WhatsApp ni ibyabaye aba pastor rero buryo twebwe tugira nakacu tuba dukurikira amakuru cyane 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 ibibera mu itorero ntabwo wabimenya kanaka murabize muri ino minsi uko bigiye byagenze ha ari muri suspension kanaka se urabizi we ibye erega buriya nawe ari hafi ibintu nk'ibyo ugasanga nta ubwira undi wageze nta ubwira undi kimwubaka nta ubwira undi kimufasha ariko n'abandi bose ndumva damura arimo kwimyoza umenya ariko bimeze ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka ngo mushime Imana urumva abana b'Imana kugira ngo tuzazamurane tuzakomezanye nuko dutangira tugasubira mu muhamagaro wacu uzatuma twera imbuto z'umwuka kuko biriya tuzabyiga icyumweru gitaha ifumbire yo kwera zino mbuto naho twirirwa n'ibyo twirirwamo kuko iyo abantu batuye mu ijambo ry'Imana bagahana ubuhamya bakabwirana ibirimo kububaka bakabwirana ibirimo kubungura barushaho guterana umwete wo kugira ngo bakore ibyiza ariko iyo twirirwa turondora amatiku n'ibindi byabera natwe nibyo tujyamo kuko umuntu asa naho yiriwe uzarebe hari ahantu wirirwa ugataha ukambije agahanga hakaba n'andi wirirwa ugataha useka niyo utariye kubera iki umuntu wese asa naho yirirwa inkoko yose isa naho itora uko bimeze ngaho nawe jya utekereza kuko bibiliya bivuga neza ngo mwirinde
ngo kuko bad companies ngo kwifatanya n'ababi byica byonona ingeso nziza. Amen. Yewe muri iminsi natekereje ibintu byinshi ariko navuga nose mana bizakunda bizakunda nge mbumbakanwa mvuge gusa ngiye kuvuga ibya Yesu bizakunda nibura nimba nicaye ahantu mbe mpasengera nshaka ukuntu mbabwira ubutumwa nk'uko kera najyaga mbikora namwe mubitekerezeho. Ibi rero twebwe nk'abakristo ntabwo twagombye kwera imbuto za kamere kubera ko murabizi kenshi Yesu aho yigishaga yakunze kurugaruka kuri iki kintu cy'imbuto nziza n'imbuto mbi. Ntabwo twe twagombye kubura ukungu mu masaka, ntabwo twagombye kubura umamfu mu ngano, ntabwo twagombye kwirinda ivu. Muzitegereze kuva mu isezerano rya kera Imana ibibisubiramo ikavuga ngo ariko se uyu murima wanjye ko nawugiriye neza ko nawuhaye ibyangombwa byose ko wagombaga kwera imbuto nziza kuki wezi ndibu. Icyo bita indibu hari amacunga iyo yeze cyangwa n'izindi mbuto n'amapera bijya bibamo ugasanga ipera inyuma rirasa neza rirasa n'irihishije wariryo ugasangamo imbere rirakomeye n'icunga bijya bibaho nibyo bita indibu. Inyuma ukabona kabisa umuntu aragenda ari umukristo ariko mu imbere yeri ndibu. Imana ikavuga ngo ya ntimukamere mutyo. Kandi murabizi reka mbahe ingero nkeya iteka ryose iyo abakristo beza indibu bigira ingaruka usanga nta nubwo tujya tubyitaho cyane. Mwibuke umuntu witwa Ananiya na Safira mu isezerano mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Reka ngira ngo tugaruke aho ngaho mu gice cya gatanu cy'ibyakozwe n'intumwa kuko ndashaka kubereka uko Imana itreta abantu bayo iyo bavuye mu buntu bwayo bakigendera ukundi. Uyu Ananiya na Safira rwose niba hari urugo rwiza rwariho rwari urwa Ananiya na Safira. Mushobora kwibwira ko Ananiya na Safira bari abantu babi ariko nibura bo bajyaga inama ndetse no ku ngingo zikomeye cyane z'ubuzima. Hariho umugabo witwaga Ananiya hamwe n'umugore we Safira agura isambu agabanya ku biguzi byayo umugore nawe abizi maze azana igice agishyira intumwa babisezeranye kabisa bakora inama y'umuryango ku bijyanye n'umutungo ariko bagiye kubura umamfu mu ngano bagiye kubura ukungu mu masaka kubera yuko bari barasezeranye yuko ibyo bazajya bakora byose uzagurisha isambu uzagurisha ihene uzagurisha intama bazajya babizana babisangire n'abandi. Ariko Ananiya na Safira wari ugata ariko urabizi ibi ngibi twebwe turagenda ukundi. Noneho ngo Ananiya azana igice agishyira intumwa ikindi gice akibikaho arishushanya arashaka kugaragara nk'abandi arashaka gushimwa nk'abandi arashaka gukomerwa amashyi nk'abandi ariko atagenda nk'abandi. Iki nicyo kibazo dufite. Ananiya na Safira ni nabyo Petero yamugaragaje ngo atari rwose Ananiya reka tubanze twumve uko inkuru yagenze ngo Petero aramubaza ati Ananiya ni iki gitumye Satani yuzuza umutima wawe kubeshya umwuka wera ni iki gitumye Satani yuzuza mu mutima wawe kwishushanya ngo ugaragare nk'umuntu w'Imana kandi uri umupagani mu mutima. Nshatse icyo kibazo nanjye nakikubaza nawe wicayemo hano kuko abantu benshi bariyoberanya ariko Pawulo yamaze kuvuga ngo ibyo wakora mu rwihisho ngo biteye n'isoni no kubivuga ariko akaza yagera hano muri korali akaririmba kabisa agakotsora ariko yagera mu rwihisho agasambana mu masengesho sinakubwira. Turaza kubona n'izindi ngero kuko Ananiya na Safira nabo bari baje bazi ko nta kibazo. Petero aramubaza ngo ni iki gitumye Satani yuzuza umutima wawe kubeshya umwuka wera uki ukisigariza igice cy'ibiguzi by'isambu ukiyifite ntiyari yawe kandi umaze kuyigura ibiguzi byayo ntibyari ibyawe ubyigengaho. Niki gitumye wigira inama yo gukora utyo
sabantu beshye ahubwo ni imana ubeshya. Aya magambo arakomeye, twagombye kuyatega amatwi, kuko ikizatuma twera imbuto hagati muri bene data iyo tuje nk'abakristo. Bimera nka yandirimbo yitwa Elvis Presley yajyaga aririmba ngo you look like an angel, walk like an angel. None uko yaririmba talk like an angel, yagendaga bizamura muwenda kurira ngo ugenda ngo usa na marayika, ukavuga nka marayika, ukigendesha nka marayika. Ngo ariko naragutahuye, you are the devil in disguise. Ngo ni dayimoni yigendera yiyoberanya. Urabona hano Ananiya na Safira, amagambo Petero yamubwiye natwe yayatubwira uyu munsi ngo ni iki gitumye Satani yuzuza umutima wawe kubeshya umwuka wera? Ngo erega si abantu beshye ahubwo ni Imana ubeshye. Buri kintu gikomeye cyane mu bana b'Imana ni ukuba mwene data utari mwene data. Ukaza oh haleluya Pastor Zedi rwose nari nkukumbuye, Yesu ashimwe, oh ndanagusengera, kandi ubwo mutima uvuga ngo uragapfa. Ntibijya bibase. Niyo mpamvu mu bintu byananiye kuvaho nabereye umurokore kugeza uno munsi, njya mbibabwira kenshi, uburyarya bw'abarokore management yabwo yarananiye. Management y'uburyarya bw'abarokore yarananiye, kuko ntabwo tuzi neza yuko iyo turi muri bene data buryaho ngo urubanza ruzatangirira mu nzu y'Imana, kubera ko hariyaho mba ntegerejweho kugenda ukundi, kuko ndi muri bene data. Niho nagombye kwisanzurira, niho nagombye guhambukira, niho nagombye gukirira, niho nagombye kumenekera, niho nagombye kufashirizwa, ariko niho nkomerekera. Uburyarya bwa bene data. Hano Petero abwira Ananiya na Safira amubwira ngo Ananiya, iyi sambu ko yari yawe, ibiguzi byayo byigumanira ko byari ibyawe, ntuze kwishushanya ubeshya Imana wibwira ngo urabeshya abantu. Ngo amaze kumubwira atyo, ngo Ananiya abyumvise atyo aragwa umwuka urahera kadavere arapfa. Hari abantu benshi bapfuye bahagaze, nubwo batapfuye nka Ananiya ngo babahambe, ariko mu mwuka Imana ntibabara, kuko n'urukungu rusa n'amasaka, n'urumamfu rusa n'uburo. Ngira ngo ababayeho bahinga uburo murabizi, urumamfu rusa n'uburo. Iki rero ni ikintu twagombye kwitondera cyane. Ikintu kibabaje ngo Ananiya we yarabyumvise yikubita hasi arapfa, literally physically mu buryo bw'umubiri arapfa, barajya kumuhamba. Noneho nyuma hahise umwanya umurongo wa karindwi nk'amasaha atatu, umugore we arinjira atazi uko byagenze. Petero aramubaza ati Safira mbwira, mbese ibi biguzi nibyo mwaguze isambu? Aramusubiza ati ye nibyo, ibi byitwa ubugambanyi bukorewe hamwe. Abantu bagapanga umupango bakicara hamwe ari abantu b'Imana, bagatondeka gahunda y'ubugambanyi mu bana b'Imana. Ngo Petero aramubaza ati ariko niki gitumye muhuza inama yo kugerageza umwuka w'Imana? Niki gitumye muhuza inama? Urumva hari ibintu hagati y'abana b'Imana, hari ibintu bitagombye no kuvugwa. Niki gitumye muhuza inama yo kugerageza umwuka w'umwami Imana? Buriya hari ibintu byinshi twagombye kwihana, ariko ndababwira, haba mu bakristo yewe haba no mu bapastori bagenzi banjye, twigeze kujya ahantu twirirwa umunsi wose, abapastori batatu b'abayobozi b'amatorero bapanze umupango bawukorera undi mwene data, twabwira rwose nimudusobanurire
bagavuga ngo ni ugomba kugenda cyangwa twe nitwe tugenda. Ndababwira umunsi wose kuva saa mbiri y'amanywa tugeza saa moya y'ijoro. None Imana ikavuga ngo ariko se ni iki gitumye muhuza inama yo gukora ikibi? Umunsi tuziga kugenda muri gahunda y'Imana, Bibiliya ibivuga neza. Hari igihe wicara ukibaza rwose abakristo bibagiwe ko Zaburi ya mbere iba muri Bibiliya. Ni itangira Zaburi ivuga hahirwa umuntu utajya mu nama y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Ariko Bibiliya y'Abagatolika yabihinduye neza ngo ntiyicare mu nteko y'abaneguranye, ngo uwo nguwo ni uzahwana n'igiti cyatewe ku mugezi, ngo ibibabi byacyo ntibyuma, ngo kandi cyere imbuto zacyo mu gihe cyacyo, ngo nibyo azakora byose bizamubera byiza. Haleluya. Ni inyigisho ikakaye. Urebe nta n'umuntu umubyeyi umunsi umenya nanjye njye ndimo kwitegura yanangoye. Abaravuze Imana ibi bintu urimo kumbwira ko numva bikakaye, ntabwo ndi buvuge ngo haleluya, kuko ibi ngibi byo birakomeye cyane. Indi kategori ya kabiri itagomba kuboneka muri bene data, nayo kandi ifiteho urubanza rukomeye cyane: abigisha b'ibinyoma, abayobya ubwoko bw'Imana. Murebe muri Petero wa kabiri, aba nabo Yesu yabavuzeho cyane, kandi nabyo abihuza no kwera imbuto. Reka maze mbere muri Matayo ibice birindwi, aravuga ngo mwitondere abahanuzi b'ibinyoma. Matayo ibice birindwi. So hari ubwoko undimo ndagenda mbereka ibyaha Imana iduhamagarira kuvamo kugira ngo twere imbuto hagati muri bene data. Matayo ibice birindwi umurongo wa 15 aravuga ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma bazaho muri basa n'intama ariko imbere ari amasega aryana, muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? No ku giti cyiza cyose cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi, kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza. Igiti cyose kitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Nuko muzabamenyera ku mbuto zawo. Hagati muri bene data harimo indi kategori y'abantu tugomba kwitondera, abera imbuto mbi. Noneho mu gihe cy'aba Petero na ba Paulo binjiyemo barabasesengura pe. Petero we yanabanditseho amagambo akakaye, nyasomye hano mwagira ubwoba, kuko Petero yaranditse aravuga ngo abo bantu b'abanyabyaha kandi bagenda bishushanya n'abakozi b'Imana. Ngo sendahera ku murongo wa kangahe ko ari birebire cyane. Reka duhere igice cya kabiri, Petero wa kabiri igice cya kabiri, reka mbere ku murongo wa mbere ndagenda nsimbuka. Ngo ariko nk'uko ari w'abahanuzi b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Abisirayeli, niko no muri mwe hazabaho abigisha b'ibinyoma bazazana rwihereranwa inyigisho zirema ibice zitera kurimbuka. Abantu bazaza rwihereranwa abigisha b'ibinyoma bazana rwihereranwa inyigisho zigira zite zirema ibice zitera kurimbuka, ndetse bazihakana na shebuza wacunguye bizanire kurimbuka gutebutse. Ingeso zabo z'isoni nke benshi bazazikurikiza batukishe inzira y'ukuri, kandi irari ryabo rizabatera gushaka indamu kuri mwe bababwiye amagambo y'amahimbano, ariko iteka baciriweho uhereye kera ntirizatinda no kurimbuka kwabo ntikuzahunikira. Abantu bigisha inyigisho muri no minsi, impamvu nashyizemo iki kimwe mu bintu bizatubuza kwera imbuto nyinshi kandi nziza, ni inyigisho ziri hanze. Ubu haje inyigisho zibwira abantu ngo ibyaha byacu byose Yesu yamaze kubirihirira, mushatse mwajya mwikorera ibyo mushaka byose, agakiza ni guaranteed. Ntabwo murazumva muri iyi zone cyane cyane ya Kigali zirahari, kuko isoko yazo yavuye hano Kimironko
mu bantu b'abakoreya batangiye kwigisha izo nyigisho z'ubuntu bw'ubuntu gusa bakabwira abantu ngo uremerewe kwikorera ibyaha kuko ibyaha byawe byarahiriwe ngo nusambana nta kibazo maze bitangaza yuko abantu benshi barimo kubyigisha bibanda ku bintu bibiri icya mbere bibanda ku busambanyi umuntu yaraje hirya ahangaha hariya za cyankongi azana ikintu bise ngo n'isi nshya araza arabwira ati ubu tugiye kwereka abantu yuko twebwe turi mu isi nshya y'abantu b'imana tuzajya dusangira byose nta bwiko nk'uko intumwa za mbere zabigenzaga cyane cyane abagore iteka ryose uzabibona izi nyigisho z'ubuyobe kuva mu gihe cya ba Petero n'ibindi byose bigendera ku bintu bibiri abagore na kashi erega basangiye abagore ariko gere najyaga mbyumva nkavuga ariko aba bantu urumva nkanjye mfite imyaka 59 imyaka y'umugore wanjye yo ntabwo nyizi sindi buyivuge ntawuvuga imyaka y'umugore ku karubanda urero nkagenda nkareba izi nsoresore zimaze kurongora muri iyi minsi nkavuga ariko buriya reka tugurane ubwo urumva nta gihendo cyarimo inkumi zose ukazifunga hanyuma ukabaguranira ariko icyo ndimo kubabwirira ibi ngibi ni ubuswa buza no mu bantu b'imana ntibabone yuko ibyo bintu bitemewe ariko byagutangaza wumvise izo nyigisho ukuntu zisigaye ziri very popular aho mbivugira ni uko buri munsi mba afite abantu baza kumbaza niba byemewe cyangwa bitemewe ngo twikorere ibyaha ngo ntacyo bitwaye ariko kumva n'abantu b'imana ubwo bose bibiliya musoma ntisobanutse njya mbabwira umudamu umwe wahuye n'umukozi w'imana w'ubu bwoko yari yimariye imyaka atarabyara uretse ko na nyuma yaho yaranabyaye aramubwira ati buri rero ni ukukoza mu nda kandi undi ati se uzabigenza ute ati nyine urumva ati biva mu mukozi w'imana byose biba byejejwe ati tuzaryamana nkoze mu nda hasigaye ibindi imana ibikore tegereza icyakora uwo mwoya yagize amakenga arazambwira ariko se biremewe yuko umuntu aryamana n'umukozi w'imana akamwoza mu nda urumva izo ni inyigisho ziriho muri iki gihe kandi abantu barabyemera bakabyakira noneho Petero akavuga ngo abo bantu reka twikomereze inyigisho zacu ni abigisha b'ibinyoma bazazana rwihereranwa inyigisho zirema ibice zitera kurimbuka ngo bazageza naho bazihakana shebuja bavuguruze Yesu bumve yuko bo babyumvise kumurusha ngo ingeso zabo z'isoni nke benshi bazazikurikiza batukisha inzira y'ukuri iki nicyo nshaka kubaburiraho ingeso zabo z'isoni nke benshi bazazikurikiza batukisha izina ry'Imana erega izina ry'Imana riratukwa mu bapagani kubera imyitwarire yacu nk'abantu b'Imana siko bibiliya ivuga se hanyuma hepfo umurongo wa 14 kugeza ku wa 19 noneho ubwo arabatuka tu ntabwo nari nzi ko amagambo nk'ayo ashobora kuba nari mbizi kuko mparanyasoma ariko iyo usubiye ukayasoma nk'ubu nibwo wumva uburemere bwayo umurongo wa 14 aravuga ngo nasimbutse 12 kuko harabatuka pe ibitutsi bimeze nk'iby'abashumba ngo izo nyamaswa abantu zimeze nk'inyamaswa zitagira ubwenge koko ariko ibyo reka mbere iki umurongo wa 14 ngo amaso yabo yuzuye ubusambanyi ntahaga ibyaha bashukashuka b'imitima idakomeye bafite imitima yamenyerejwe kurarikira ibibi nabo kuvumwa baretse inzira igororotse barayoba bakurikiza inzira ya Balamu mwene Bewori wakunze ibiguzi byo gukiranirwa ariko ahanwa ubugome bwe ubw'indogo bitavuga yavugaga ijwi nk'iry'umuntu ikabuza ibisazi by'uwo muhanuzi uzi kubona umuhanuzi ahanurwa n'indogobe abo ni amasoko akamye kandi n'ibihu bijyanwa n'inkubi y'umuyaga barindiwe umwijima w'icuraburindi kuko bavuga amagambo akakaye yo kwihimbaza bashukashuka bari mu ihunga ryo guhunga bagenda bayobye bakabashukashukisha irari ry'umubiri n'imigenzo y'isoni nke
babasezeranya umudendezo nyamara ubwaba ari imbata z'ibiboze, kuko icyanesheje umuntu kiba kimuhinduye imbata yacyo. Ubwo twe dufite umudendezo muri Yesu, dushobora kwikorera ibyaha dushaka, ngo babasezeranya umudendezo kandi ari imbata z'ibiboze. Aya magambo ntabwo ari jye wayanditse, mumbabarire, ndimo ndasoma Bibiliya. Petero yavuze amagambo akarishye cyane hano aburira abakristo, na Yuda yasubiramo. Sinzi niba muzi urwandiko rwa Yuda, muhindureho gato inyuma ya Petero, aho ngaho nimurenga inzandiko eshatu za Yohana muragera ku rwa Yuda. Yuda umurongo urwo ni igice kimwe gusa kiba muri Yuda, umurongo wa kane aravuga ngo kuko hariho bamwe baseseye muri mwe rwihishwa, bageneye kera gucirwaho iteka, ni abantu batubaha Imana, bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke, bakihanakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja n'umwami wacu. So, ubuntu bw'Imana babuhinduye impamvu yo gukora ibyaha. It's by grace we are saved, ngo dukizwa ku buntu. So ubwo dukizwa ku buntu, nta mpamvu yo kwihambira muhambuke. Oya, ntabwo ariko Imana ivuga. Murongo wa 12 n'uwa 13 aho muri Yuda akavuga ngo abo ni intaza mu isangira ryanyu ryo gukundana, bagisangira namwe ibyiza, bigaburira badatinya, ni ibicu bitagira amazi bijyanwa hose n'umuyaga, ni ibiti bikokotse bidafite imbuto, byapfuye kabiri byaranduwe, ni umuraba wo mu nyanja ushega, babiri furo ari ry'ibiteye isoni byabo, ni inyenyeri zizerera zibicy'umwijima w'icuraburindi iteka ryose. Urebe ukuntu abo bagabo bakoreshaga amagambo akomeye ngo ni ibicu bitagira imvura. Hari igihe umuntu aguha ibyiringiro byinshi, hanyuma amaherezo ukazabona nta mvura ivuyemo. Ngo ni inyenyeri zibicyuye umwijima kuko ntibamurika. Ngo ni ibiti byakokotse bitagira imbuto. Hanyuma Imana ikatubwira ngo ntimuzamere mutyo. Umurongo wa 16 aho muri Yuda aravuga ngo abo ni abitotomba. Mwitondere mwumve ikivamo. Abo ni abitotomba n'ababubura, bagenda bakurikiza irari ryabo, akanwa kabo akavuga amagambo atumbyemo agasuzuguro, bubahira abantu kubakuramo indamu. Urumva kategori y'abantu b'Imana tutagombye kugendamo. Aha rero ndangirize kuri aya magambo, Imana ikaduhamagarira kwera imbuto twirinda kugenda muri izo nzira. Duhamagarirwa guterana umwete no guhugurana. Hano muri Yuda niho ndangirije. Yuda aho muri murongo wa 17 n'uwa 18 nako kugeza kwa 21 aravuga ngo ariko mwebweho bakundwa, mwibuke amagambo yavuzwe kera n'intumwa z'umwami wacu Yesu Kristo, uko zababwiye ziti mu gihe cy'imperuka hazabaho abakobanyi bagenda bakurikiza kwifuza kwabo kunyuranye n'iby'Imana, abo nibo bazana kwirema ibice, n'abantu ubuntu ntibafite umwuka. Ariko mwebweho bakundwa, mwiyubake ku byo kwizera byera cyane, musengere mu mwuka wera, mwikomereze mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'umwami wacu Yesu Kristo zisohoza ku bugingo buhoraho. Haleluya. Igihe abandi barimo kwiyobagiriza mu byaha, ngo twebwe twikomeze, mwiyubake mu kwizera mu byera cyane, musengere mu mwuka wera, mwikomereze mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'umwami wacu zizatugeza ku bugingo buhoraho. Haleluya. Iki ni igihe haza inyigisho nyinshi zigaragara nk'aho ari nziza kuko zihura n'irari ry'abantu, ariko zitujyana mu byaha cyangwa zidukura mu buntu bw'Imana. Ariko akavuga ngo ya reka twebwe twikomeze duterane umwete ku bintu bine cyangwa bitatu. Icya mbere, duterane umwete mu gusenga kenshi, duterane umwete ukumenya ijambo ry'Imana, duterane umwete ukugendera mu mbuto z'umwuka. Igihe isi irimo kuduhamagarira kugenda ukundi, twe duterane umwete wo kugenda nk'abana b'Imana. Imana itugirire neza. Reka dusenge Imana dusoze, ariko mubitekerezeho, kuko kwera imbuto hagati ya bene data biduhamagarira kugenda nk'abana b'Imana, cyane cyane iyo turi hagati muri twebwe. Senge Imana. Ariko niba uyu mugoroba
wumvise Imana ivugana nawe ikakubwira ngo abavuga izina ry'Uwiteka bave mu bidatunganye kandi ukumva wumvise Imana ikubwira ngo rwose uyu niwo munsi wo kwihana uyu niwo munsi wo guhinduka ntugire ubwoba ntugire isoni uzamuri ikiganza ubwira Imana dusenge turagushimye mwami Imana yacu Imana itwitegereza niyo turi twenyine Imana itabeshywa kuko mugaragu wawe Paulo yaravugaga ngo abantu bamwe nibyo bakora mu rwihisho ngo biteye isoni no kubivuga ku mugaragaro turasenga ngo uyu munsi nkuko Petero yabwiye Ananiya na Safira ngo kuki watinyutse ugashaka kubeshya umwuka wera wibwira ngo urabeshya abantu ahandi akabwira umugore we Safira akamubwira ngo kuki mwagiye inama zo gukora ibibi udufashe Imana inshuro zose twakoze ibyo wanga twibwira ko turi twenyine kandi ujye utwibutsa iteka ryose aho turi hose ndetse no mu mitima yacu utwibutse yuko imbere yawe nta kintu na kimwe gihishe kibaho udufashe kugenda nk'abakiranutse udufashe gukundana bitari iby'urumamo udufashe gufashanya udufashe gusengerana udufashe kugenderana udufashe kwitwarirana imitwaro udufashe iteka ryose kugenda nk'uko watubwiye urebe ibiganza bizamutse imbere yawe kuri uyu mugoroba weze utunganye buri muntu wese uri ahangaha kandi twese uko tungana udufashe kugenda nk'abigishwa bawe uhabwe icyubahiro uduhe umugisha kandi aho duteraniye hose uduhe kubwirana ibyubaka uduhe kubwirana zaburi n'ibihimbano by'umwuka uduhe guterana umwete mu gusenga uduhe guterana umwete mu ijambo ryawe uduhe kugenda nk'uko bikwiriye abizeye ngo ni mu izina ryawe dusabye umwami wacu Yesu Kristo amen Amen.